Ese utekereza ko ari uburyo bushoboka bubaho ushobora kuba wakoresha wumviriza umuntu ibyo avugira kuri telefone ndetse n'ibyo yandikira na mugenzi, abe SMS, WhatsApp, Facebook n'ibindi byose akorera kuri telefone? Nibyo birashoboka. Nagiye mbona amavideo menshi kuko wakumviriza ngo umuntu ibyo avugira kuri telefone, ariko ngasanga izo video zirabekena naho zihuriye, ahubwo ni ugukora icyo bita forwarding. N'abatazi forwarding na call sinzi impamvu. Gusa muri iyi video ngiye kwereka uburyo ubikora, ngiye kwereka application eshatu ushobora kuba wakoresha bikagufasha mu buryo bwo kuba wakumviriza umuntu ibyo avugira kuri telefone, ibyo akorera kuri SMS n'ibyo yandikirana nabyo byose, nibyo n'imbuga zose akoresha. Reka nkwereke uko bikora. Gusa uri gukanda like kuno video, ukore subscribe kugira uzajye ubona ibiganiro byose by'ubwenge tubagezaho. Ngiye muvuga nitwa Professor Prophet 250 akanu YouTube channel. Urasaba kuba wakora subscribe gaheza kino kiganiro like. Mureka dutangire. Tujye gutangira na application ya mbere. Reka dutangire na application ya mbere. Application ya mbere yitwa Kids Guardian Pro. Kids Guard Pro ni application ikoreshwa mu gukurikirana abana cyangwa telefone wahaye undi muntu mu buryo bwo bwumvikane. Ifitemo feature nka GPS tracking, kugenzura uko bakoresha application, kureba ibyo bandikirana habe muri SMS cyangwa message za WhatsApp n'ibyo uvugira kuri telefone. Akayo mpamvu mu buryo bwo kukoreshwa nabi akaribwo ushobora kuba wayikoresha wumviriza ibyo umuntu avugira kuri telefone cyangwa se kuneka ibyo umuntu akorera kuri telefone byose, nkuko kose kwandikira ama SMS ibyo muvugana, ama link usura n'abantu byose mwandikirana, nyirayo atabizi ntamenye yuko uri no kumugenzura. Iyo ni application ya mbere. Menye ko wakanze like kuri video, tujye no kuri application ya kabiri. Application ya kabiri na application yitwa My Spy, baita M-Spy. M-Spy iyi application nayo ikoreshwa kugenzura abana batoya cyangwa abakozi mu gihe ari impamvu zumvikana. Ibi nikora ifasha kuba wabona SMS umuntu yandikirana, ukabona WhatsApp ibiganiro byose avugiraho, ndetse ikanareba amerekezo y'ahantu herereye. Umuntu ashobora kuba yabona ahantu herereye atigeze akubaza ngo uri hehe, atigeze kubaza ngese wambwiye uri, akabona gaco urimo kuryo anakugiraho utabizi, ndetse n'ibindi byinshi ushobora kuyakora. Mu buryo bwo gukoreshwa nabi cyangwa se impungenge, abantu bayikoresha mu buryo bwo kuneka abantu bakundana, kumviriza shere wawe ibyo avuga, ibyo bandikirana, ahantu haherereye, nimba kubeshye ngari hano ngari mu wenda tuvuge ari Nyabugogo kandi ari mu mujyi, ibyo ngibyo urabibona aha herereye. Iyo application niyo ya kabiri yitwa My Spy cyangwa se M-Spy, akaba ari nayo ikoreshwa nayo cyane. Reka twigiye no kuri application ya nyuma ndetse ushobora kuba wakoresha yitwa Speed cyangwa se Save My Kid. Iyi application ikaba ikoreshwa cyane. Application gatatu nakubwiraga Save My Kid iteganyirijwe ababyeyi bashaka kumenya aho abana babo baherereye. Ni nko kundi noneho iyi application cyangwa se umwihariko noneho ku buryo irenze izindi. Iyi ni application ikoreshwa n'abantu cyangwa se ababyeyi bakamenya igihe umaze bakoresha, igihe bamaze kuri internet, bagashobora kuba ifitemo feature nka GPS kugenzura igihe bamaze bakoresha application, imbuga basuye, ama link bafunguye, ndetse ikaba yifitemo n'ubushobozi bwo kuba yahagarika application ari gukoresha. Urugero uko bavuga ati ukaba wakanda muri telefone mutari kumwe, ukavuga ati application ntago yemere kuyifungura kandi atawusaba uburenganzira, akari wowe bimukoze atabizi. Irasa n'izindi mu buryo bwo gufasha mu buremere cyangwa se, ariko ikaba idakwiye gukoreshwa n'abantu batabizi cyangwa se abantu bakuru batabizi. Icyitonderwa izi application zose nubwo zikora, ariko ukwiye kuzikoresha mu buryo bukwiye, mu buryo bw'ubwumvikane. Wenda kuzikoresha mu ubwo buryo ni uburyo bwawe, ni ku ruhande rwawe. Ndagushimiye ko warebye kino kiganiro. Ugize ikibazo wacyandika hasi muri comment kaba nagufasha, cyangwa se ukambwira video y'ubutanaza bakoreraho. Iyi video nayikoze mbabwira cyangwa se ku muntu wabiganyandikiye